Ese wari uzi ko kunyara amaraso ku mugabo bishobora kuba ikimenyetso cy'indwara ikomeye, ikaba yakwangiza impyiko ndetse na prostate? Ese byaba bisobanura iki iyo ubonye amaraso mu nkari? Kandi se ni izihe mpamvu nyamukuru zibitera? Benshi mu bagabo bakunze kwirengagiza ibimenyetso bimwe na bimwe ku mubiri wabo, bakumva ko ari ibintu bisanzwe. Ariko hari igihe ibyo birengagiza biba ari ikimenyetso cy'indwara ikomeye, cyane cyane mu bijyanye n'impyiko ndetse n'inkari. Kunyara amaraso ku mugabo kimwe n'ibindi bimenyetso byo mu nzira y'inkari ntabwo ari ibintu byo gufata nk'ibisanzwe, kuko bishobora kuba ikimenyetso cy'indwara zitandukanye, zaba izikomeye cyangwa se izoroheje. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe impamvu zitandukanye zitera umugabo kunyara amaraso, turebe n'igihe nyacyo cyo kwihutira kujya kwa muganga. Njye tugiye kubana muri kino kiganiro, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Nitwa Miriam. Naho mu kanya. Kunyara amaraso byitwa hematiri muri terime y'ubuvuzi. Bisobanura ko mu nkari hari kuzamo amaraso igihe cyo kwihagarika. Hari igihe aya maraso agaragara ku maso, inkari zikaza zitukura cyane cyangwa se zijimye nk'amaraso. Hari n'igihe atagaragara, ahubwo akaboneka gusa mu isuzuma rya laboratware igihe bari gupima ikizami cy'inkari. Kunyara amaraso ku mugabo bikaba biterwa n'impamvu zitandukanye, arizo tugiye kurebera hamwe. Impamvu ya mbere ni amabuye mu mpyiko cyangwa mu ruhago. Amabuye mu mpyiko cyangwa mu ruhago ni impamvu ikomeye itera abagabo benshi kunyara amaraso. Ayo mabuye aba akozwe n'imyunyungugu yikusanyiriza hamwe maze igakomera. Iyo ayo mabuye agenda mu miyoboro y'inkari cyangwa agasigara mu ruhago, ashobora gushwanyaguza cyangwa se gukomeretsa uruhu rw'imbere, maze yajya kunyara akanyara amaraso. Ikizakubwira ko byatewe n'amabuye yo mu mpyiko cyangwa se amabuye ari mu ruhago, ni uko habaho kubabara umugongo no mu nda, kuribwa mu ruhago, kugira isesemi, ndetse rimwe na rimwe ukaba wanaruka. Maze igihe cyo kujya kwihagarika, inkari zikaza zigenda buhoro cyangwa se zigahagarara. Impamvu ya kabiri itera kino kibazo ni indwara zifata prostate. Prostate ni agace k'inyama kari hafi y'uruhago ku bagabo. Iyo prostate irwaye, ishobora gutuma umugabo anyara amaraso. Icyo gihe prostate ishobora kuba yabyimbye, nko ku mugabo ufite imyaka 40 cyangwa se 50, kuko prostate ishobora kuba itangiye kwaguka. Uko kwaguka kwayo gukanda imiyoboro y'inkari, bigatera uburibwe, maze amaraso agasohoka mu nkari igihe cyo kwihagarika. Ikizakugaragariza ko ari indwara yafashe prostate ni uko inkari zitinda gusohoka, kandi ukumva ushaka kwihagarika buri mwanya, ariko inkari zikagorana gusohoka. Ugasanga rimwe na rimwe n'izisohotse nazo zikaza zirimo amaraso. Hari n'igihe prostate ijyamo bagiteri zivuye ahandi, umugabo akagira ububabare mu nda yo hasi, akanababara mu gitsina. Impamvu ya gatatu itera umugabo kunyara amaraso ni indwara z'inkari zifata inzira z'inkari. Indwara ziterwa n'udukoko tutagaragara ku maso dufata inzira y'inkari ni imwe mu mpamvu zikunze gutuma umugabo yihagarika amaraso. Ibi bibaho nk'iyo bagiteri zagiye mu ruhago cyangwa se mu mpyiko. Iyo izi bagiteri zinjiye muri urwo rwego, zitera uburibwe no kubyimbirwa kw'imitsi mito mito yo mu miyoboro y'inkari. Ibi iyo bibaye, bituma utwo dutsi duto duturika, maze amaraso agasohoka mu gihe cyo kwihagarika. Iki gihe umugabo yihagarika inkari zisa n'icyayi, cyangwa se zikaba zifite ibara ritukura cyane. Ikindi kandi, abagabo bafite isuku nke y'igitsina cyangwa bafite uburwayi butuma bagumana inkari igihe kinini, bashobora kwibasirwa n'iki kibazo. Ni ukuvuga ngo umugabo agomba kugira isuku ihagije y'igitsina, akicara yisiramuje, kandi nabwo akagerageza kwitwararika kiriya gice mu kigendanye n'isuku ihagije. Impamvu ya kane ni igihe umugabo arwaye impyiko. Ubusanzwe impyiko zishinzwe kuyungurura amaraso no gukora inkari. Iyo hari indwara izifashe, amaraso ashobora kwivanga n'inkari, maze yajya kwihagarika bigatuma anyara amaraso. Impamvu ya gatanu ni kanseri yo mu miyoboro y'inkari.
Kunyara amaraso ku mugabo bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri yo mu ruhago cyangwa kanseri yo mu muyoboro munini uvana inkari mu ruhago, bikaba byanaba kanseri y'impyiko cyangwa kanseri ya prostate. Mu bagabo benshi, cyane cyane abafite imyaka irenga 50, kunyara amaraso bishobora kuba ikimenyetso cya mbere cya kanseri y'uruhago. Ni ukuvuga ngo uburyo bwose unyayemo amaraso, ugomba no kwihutira kureba imyaka yawe ufite, waba ugeze ku myaka 40 kuzamuka, ukihutira kugana muganga byihuse kugira ngo bagusuzumire niba utarafashwe na kanseri y'uruhago. Impamvu ya 6 ni ugukomereka. Iyo umugabo akubiswe mu mugongo cyangwa agakubitwa ku gitsina cyangwa se bakamukubita mu nda, bishobora gukomeretsa impyiko ndetse n'uruhago, bigatuma amaraso asohokera mu nkari igihe umugabo agiye kwihagarika. Impamvu ya 7 yo ni imyitozo ngororamubiri ikabije. Hari abagabo bakora imyitozo ikabije, cyane cyane nk'abiruka intera ndende, gukora imyitozo igihe kirekire no gukora imyitozo ikomeye cyane, maze bigatera icyo bita hématurie induite par l'exercice physique. Bisobanuye ngo kunyara amaraso bitewe n'imyitozo ngororamubiri yakozwe ikabije cyangwa se ikakaye cyane ikaremerera umubiri. Impamvu ya 8 itera umugabo kunyara amaraso ni indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Indwara zimwe ziterwa n'imibonano mpuzabitsina zishobora gutera uburibwe mu miyoboro y'inkari, maze bigatuma amaraso agaragara mu nkari igihe cyo kwihagarika. Urugero ni nk'indwara y'umutezi cyangwa se indwara ya chlamydia. Impamvu ya 9 yo ni ibindi bitandukanye bishobora gutera kunyara amaraso ku mugabo, nko kubura amazi ahagije mu mubiri, indwara zikomeye z'umwijima, indwara zifata imitsi y'amaraso, imiti yanyoye cyangwa ibinyobwa bimwe na bimwe bihindura ibara ry'inkari rigasa n'amaraso. Ni ngombwa kumenya ko atari buri gihe ibara ritukura ry'inkari riba ari amaraso. Rimwe na rimwe riterwa n'ibyo umuntu yariye cyangwa se nk'ibiribwa bifite ibara ritukura cyangwa se imiti runaka. Iyo umugabo anyara amaraso rero aba agomba kwihutira kujya kwa muganga. Abaganga bashobora gufata ibizami bitandukanye nko gusuzuma inkari, gusuzuma amaraso bareba uko impyiko zikora, rimwe na rimwe bakaba bakora ekogarafi bareba imiterere y'uruhago ndetse n'imiterere y'impyiko. Bashobora no gukora kandi CT scan bareba amabuye cyangwa se kanseri. Ibi byose bikorwa hagamije gushaka impamvu nyamukuru iri gutuma umugabo anyara amaraso. Nk'uko tumaze kubibona, kunyara amaraso ku mugabo si ibintu byo kwirengagizwa. Bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye zirimo infection y'inkari, amabuye mu mpyiko cyangwa mu ruhago, ibibazo bya prostate cyangwa indwara zikomeye zishobora gusaba ubuvuzi bwihuse. Ni ngombwa ko umugabo wese ubonye amaraso igihe ari kwihagarika aba agomba kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo asuzumwe hakiri kare, kuko kumenya ikibazo hakiri kare bituma kuvurwa byoroha kandi bikarinda ingaruka zikomeye zishobora kugeraho nyuma. Inama z'ingenzi kuri buno burwayi ni ukunywa amazi ahagije, kwirinda imibonano mpuzabitsina idakingiye no kujya kwisuzumisha kwa muganga igihe wumva hari impinduka zidasanzwe mu mubiri wawe. Tugezeho igitekerezo cyawe, inyunganizi cyangwa ikibazo watubaza muri komenti cyangwa se kuri WhatsApp nimero 0788 73 78 15. Ndagushimiye. Mugire amahoro, naho ubutaha. Ndagukangurira gukora like kuko ni ingenzi cyane, ukore subscribe, ukore kukazogera kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro.